Le chef de l'État rwandais a été accueilli par le président Mamadi Doumbouya, qui lui a réservé un accueil chaleureux. Ubundi harya uretse ishyari n'umutima mubi, niki cyatuma udakunda iyi foto? Jackson Semahoro niko nitwa, loud and clear. Akenshi akunda kugaragara yambaye ingofero itukura, amadarubindi arinda izuba n'imyambaro ya gisirikare nk'umukomando nyine. Kwambara kositimu na karavate yewe na congo nk'abandi bategetsi sibye rwose, gusa nabyo biramubera. Nizere ko utarabyibagirwa. Reka ubundi mbanze ngusubize inyuma gato. Reba iyi foto, uramubona ni Mamadi Doumbouya, aha ari kumwe na nyakubahwa Perezida Kagame w'u Rwanda wamutumiye ngo aze mu Rwanda baganire. Aha niho ubonera umubano ukomeye uri hagati y'abo bagabo bombi, Perezida Kagame na Mamadi Doumbouya. Perezida Kagame wamutumiye mu Rwanda, urebye ubwe niwe wigiriye kumwakira ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Kigali. Wow. Mamadi Doumbouya, uyu mugabo ngo yahagurutse ku kibuga cy'indege cyitiriwe Ahmed Sekou Touré mu gitondo cyo kuwa 25 Mutarama 2024, yaraje mu Rwanda n'ubundi ari kumwe n'umugore we mwiza cyane w'Umufaransa Lauriane Doumbouya. Yakiriwe kandi mu cyubahiro na Perezida Kagame ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Kigali ku mugoroba wo kuwa kane. Nibwo bwa mbere uyu mugabo yarasuye u Rwanda kuva yagera ku butegetsi muri Nzeri 2021, hahigitse uwari perezida wa Guinea Conakry Professeur Alpha Condé. Akebo kajya wa Mugarura, ifuni bagara ubucuti n'akarenge, ubundi huguha. Perezida Kagame nawe ntiyatereye agati mu ryinyo, ahubwo nawe yerekeje Conakry kwa Mamadi Doumbouya ku itariki ya 13 Gicurasi 2024 mu ruzinduko rw'akazi rw'iminsi ibiri rwarangiye kuwa kabiri tariki ya 14. Perezida Kagame rero agikandagiza ibirenge bye i Conakry, yakiriwe mu cyubahiro cyinshi cyane n'abayobozi bakuru muri iki gihugu mbere yo kugirana ibiganiro na mugenzi we Mamadi Doumbouya. Akaba yarageze muri Guinea Conakry avuye muri Senegal aho yari mu ruzinduko n'ubundi rw'iminsi ibiri nanone. Ubwo General Mamadi Doumbouya yazaga i Kigali, abakuru b'ibihugu byombi bagiranye ibiganiro byagaragaje ko hashyizwe imbere n'ubundi bufatanye mu ngeri zitandukanye zigamije iterambere ry'abaturage ku mpande zombi, u Rwanda na Guinea Conakry. Uru ruzinduko rwanasize General Mamadi Doumbouya afunguye ku mugaragaro ambasade y'iki gihugu mu Rwanda. We n'itsinda bari kumwe banatera ibiti aho iyi ambasade iherereye ku Kacyiru. Umubano mu bya diplomasi hagati y'u Rwanda na Guinea uyu washibutse ku ruzinduko Perezida Kagame yagiriye muri icyo gihugu ku itariki ya 17 na 18 Mata muri 2023 umwaka ushize. Aha rero hasinywe amasezerano mu ngeri zitandukanye zirimo n'iz'ikoranabuhanga. Mu kwakira kwa 2023 nanone nibwo Guinea Conakry yatangaje ku mugaragaro ko yafunguye ambasade yayo i Kigali nyuma y'iminsi 90 yonyine. Uwitwa Sulaimani Savane yahise agenwa nka ambasaderi wa mbere w'icyo gihugu mu Rwanda. Mamadi Doumbouya nta gushidikanya akunda by'indani Perezida Paul Kagame w'u Rwanda, muzehe wacu, ariko kandi na muzehe yemera bitarabaho uyu mujenerali w'igisore ni Mamadi Doumbouya. Kugeza kuwa gatatu ku itariki ya 24 uyu mugabo yari koroneri, ariko kandi kuri ubu ngubu ni generali. Ubu rero utegetswe kumwita Generali Mamadi Doumbouya. Nous voulons rassurer tout le monde ici présent. Ubwo rero yatangazaga ko ahiritse ubutegetsi, uyu mugabo w'imyaka 43 kuri ubu ngubu wahoze ari umusirikare mu ngabo z'Ubufaransa, yavuze ko nta mahitamo menshi yari afite atari ugufata ubutegetsi kubera kwiyongera kwa ruswa mu gihugu, ihonyorwa ry'uburenganzira bwa muntu muri iki gihugu ndetse no gucunga nabi ubukungu bw'iki gihugu byaranze ubutegetsi bwa Perezida Alpha Condé. Benshi mu baturage rero ba Guinea bahise bamukomera amashyi bati uyu niwe perezida dukeneye. Uyu mugabo rero nta wari umuzi birumvikana, yiberaga iyo benshi bakunda kuvuga ngo mu bisheke. Yari umusirikare wikundiraga akazi ke ka gisirikare, nta n'uwatekerezaga ko n'ubundi yaza muri politike, ariko kandi yarabikoze, ndetse ubu ni umwe mu baperezida bakiri bato batanga icyizere ngaha ku mugabane wa Afurika nk'abapatriote nyine. Benshi kuri ubu ngubu bari kwibaza umubano we na Perezida Kagame icyo uhatse, bati ubundi kubera iki ari kumwegereza cyane muri iyi minsi. Ubundi uyu Mamadi Doumbouya Umusirikare w'igitangaza, w'igikonyozi rwose, uri gukora politike kuri ubu ngubu, amateka ye ni ayahe? Yaje ate? Yavuye hehe? Yakoze aya makosi? Yazamutse ate mu gisirikare? Ese uyu mutegetsi ukiri muto ahangaha ku mugabane wa Afurika wafashe ubutegetsi nyuma yo kudeta, niki yitezweho kuzakorera Afurika? Reka nkubwire ngo wicare hamwe, ubundi tuganire kuri Generali Mamadi Doumbouya. Twitwa Akarabo TV. Musaga, Buterere, Nyakabiga, Gitanga, Gisozi ndetse we na Kinihira, Rwankuba, Maranyundo, Butamwa, Ngenda na Kiziguro, Bururi, Cankuzo na Rugombo, hakurya y'ishyamba ry'Ikibira, muratwumva neza. Umugaragu wanyu Jackson Semahoro ndacyafite akazi ko kukubwira iby'amatwi yawe atigeze yumva na rimwe. Ku gicamunsi cyo kuwa kane, ku itariki ya 25 ukwezi kwa mbere 2023, nibwo General Mamadi Doumbouya yasesekaye i Kigali. Yari aherekejwe n'umugore w'Umufaransakazi. Iki gihe by'ako kanya ise yakirwa na Perezida Kagame wamutumiye ngo baze baganire. Yaramwisangiye ku kibuga cy'indege aramuzana. Bibaye kandi nyuma y'uko yakiriye Perezida Paul Kagame iwe mu gihugu cye n'ubundi i Conakry ku itariki ya 17 Mata 2023. Baje kuganira kurushaho gukorana mu nzego zirimo n'iz'ubukungu, umutekano, ubuhinzi, ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro, dore ko agaragara ku bwinshi mu gihugu cye cya Guinea, ndetse yewe n'ibindi bijyanye n'umuco. Ubwo Perezida Kagame yari ari muri Guinea, we na Mamadi Doumbouya basuye abana b'abanyeshuri bo mu turere 33 tw'igihugu bari guhugurirwa mu ishuri rya gisirikare, aho n'ubundi bategurwaga kuzavamo abayobozi b'ahazaza kandi bakora impinduka mu gihugu. Perezida Kagame rero, igihe yari ari muri Guinea kwa Mamadi Doumbouya, yanitabiriye ibirori byo gutaha ku mugaragaro ikiraro cya Kagabren giherereye mu mujyi wa Dubreka. Ahangaha ni muri Guinea n'ubundi, kikaba ikiraro by'umwihariko cyitiriwe Perezida Paul Kagame uyu uyobora u Rwanda. Paul Kagame. Iki rero kikaba ikiraro gihuza intara ya Kagabren ndetse n'umurwa mukuru wa Conakry. Ni ikiraro kandi cyatangiye kubakwa mu Kwakira kwa 2019 ku ngoma ya Perezida Alpha Conde, wahitswe ku butegetsi na Mamadi Doumbouya muri 2021. Iki rero kikaba mu bikorwa remezo byubatswe mu masezerano yashyizweho umukono muri 2017 hagati ya Guinea n'igihugu cy'Ubushinwa. Colonel Mamadi Doumbouya rero ni umusirikare ukiri muto rwose, bigaragara mu myaka afite mike cyane, gusa ni umugabo ufite impano yo kuyobora ndetse no kuyobokwa na bagenzi be. Generali Mamadi Doumbouya yagiye ku butegetsi kuva muri Nzeri 2021 nyuma guhirika Alpha Conde wayoboye Guinea kuva muri 2010 kugeza muri 2021 nyine ubwo yahirikwaga. Gusa yari afite ipeti rya colonel ubwo yahirikaga ubutegetsi, ndavuga Mamadi Doumbouya. Perezida Alpha Conde wahiritswe na Mamadi, urebye ngo iminsi ye yose yizeraga ko Colonel Mamadi Doumbouya ari we wenyine ugomba kumufasha kuguma ku butegetsi muri iki gihugu cyo muri Afurika y'Uburengerazuba cyaranzwe n'ibibazo bya politike. Ariko uyu mugabo yaribeshyaga cyane, kuko Mamadi Doumbouya nawe ntiyagombaga gushyigikira imiyoborere ye. Ubwo ku itariki ya 5 y'ukwezi kwa 9 muri 2022 yatangazaga ko ahiritse ubutegetsi, uyu mugabo wari ufite imyaka 41 wahoze ari n'umusirikare mu ngabo z'Ubufaransa yavuze ko nta mahitamo menshi yari afite atari ugufata ubutegetsi, kubera n'ubundi kwiyongera kwa ruswa, ndetse we hakiyongeraho n'ihonyorwa ry'uburenganzira bwa muntu no gucunga nabi ubukungu bw'iki gihugu byaranzwe n'ubutegetsi bwa Perezida Alpha Conde wari ufite imyaka 83 icyo gihe. Iki gihe rero gufata ubutegetsi kwa Colonel Mamadi Doumbouya, ndavuga Colonel kuko niryo peti yari afite, kwari gusobanuye ko ari we mutegetsi wa kabiri muto mu myaka w'igihugu cyahangaha muri Afurika, nyuma ya Colonel Assimi Goïta wari ufashe ubutegetsi muri Mali kuva mu kwezi kwa 5 kwa 2022, nyuma y'uko nawe ahiritse ubutegetsi. Yari we rero wenyine muto kuri we mu myaka, kuko yavutse mu mwaka 1983. Gusa ubuvuze abato wanakongeraho na Kapiteni Ibrahim Traore, umugabo bagereranya na Sankara, nawe uherutse gufata ubutegetsi mu gihugu cya Burkina Faso. Colonel Mamadi Doumbouya akimara gutimbagaza ubutegetsi rero, yahise afata akanya abwira ibitangazamakuru byo mu Bufaransa nyuma yo kuyobora ihirikwa ry'ubutegetsi nyine, ubwo video igaragaza Bwana Alpha Conde atambaye ikintu na kimwe mu birenge, mbese yambaye ibirenge, ibifungo by'ishati nabyo bifunguye, isengeri igaragara y'umweru, ndetse yewe atandaraje mu ntebe y'imisego y'imifariso. Iyi ikaba video yagaragazaga uyu mutegetsi ahererekanywa ku mbuga nkoranyambaga. Mamadi Doumbouya rero yabwiye ibinyamakuru by'Abafaransa ati: "Perezida ari kumwe natwe, ari ahantu hatekanye." Mamadi Doumbouya hari n'akandi kantu yavuze katumye abaturage bamwiyumvamo. Iki gihe yaravuze ati: "Kugira ubuzima bwa politike bwa Guinea nk'ubw'umuntu umwe ku giti cye birangire, ntituzongera ukundi w'inshingano za politike umugabo umwe, tuzaziha abaturage." Aka kantu rero yakavuze live kuri televiziyo. Iki gihe rero yari yambaye ingofero itukura, yambaye n'amadarubindi arinda izuba azwi nka fumé, yewe yari yambaye n'imyambaro ya gisirikare, nuko yagaragaye kuri televiziyo y'igihugu. General Mamadi Doumbouya yashakanye n'umugore w'Umufaransakazi. Uyu mugabo rero nakubwira ko ari uwo mu bwoko bw'abo bita Abamarinka, nicyo kimwe rero na perezida yahiritse ku butegetsi, akaba kandi akomoka mu karere ka Nkankana, ahangaha ni mu burasirazuba bw'igihugu cya Guinea. Kugeza ubwo yafataga ubutegetsi rero yari umuntu udakunda n'ubundi kwigaragaza mu ruhame. Tekereza ko umunyamakuru wa BBC muri Guinea witwa Alassane Sila nawe ngo yamubonye ku munsi mukuru rimwe gusa, ni mu myaka 3 mbere y'uko n'ubundi atembagaza ubutegetsi bwa Alpha Conde, ubwo iki gihugu n'ubundi kizizaga isabukuru y'imyaka 60 yari ishize kibonye ubwigenge, kigobotoye ubukoloni bw'Abafaransa. Umunyamakuru wa BBC rero arabyibuka neza uko byari bimeze, uko Mamadi Doumbouya yari ameze muri icyo gihe. Ati: "Yari umugabo ugaragara cyane mu bandi kubera ibigango bye, igihagararo no kuba ari igikara. Yayoboye akarasisi, aterera isaruti abakuru b'ibihugu n'imbaga y'abantu. Buri muntu wese yari arimo kumufotora amushimagiza, cyo kimwe n'ukuntu barimo kumushimagiza kuri ubu ngubu." Hari bamwe rero bavuga ko uyu Mamadi Doumbouya ngo ari umusirikare w'umuhanga cyane mu kuyobora bagenzi be, mu gihe hari abandi bavuga ko ubushobozi bwe n'ubundi bushidikanwaho, hari abatamwizera. By'umwihariko uyu Mamadi Doumbouya ari mu bategetsi 25 bo muri Guinea umuryango w'Ubumwe bw'Uburayi cyangwa se AU umaze igihe ukangisha gufatira ibihano. Uyu muryango rero ushinja aba bategetsi bose barimo Mamadi Doumbouya gukora ibikorwa byo guhonyora uburenganzira bwa muntu byakozwe mu myaka ya vuba ahangaha ishize ku butegetsi bwa Perezida Alpha Condé. General Mamadi Doumbouya rero uyu ni umugabo benshi bakunda kuvuga ko ari umupatriote. Uyu rero mu mvugo ze akunda gusubiramo imvugo z'abahanga n'abandi b'ibikomerezwa babaye ariko kandi bagakora iby'indashyikirwa. Uyu hari ubwo yumvikanye asubiramo amagambo ya Jerry Rawlings, uyu akaba undi musirikare wari ufite impano yo kuyobokwa na bagenzi be, wafashe ubutegetsi binyuze muri kudeta mu gihugu cya Ghana, ari mu mwaka w'1979. Uyu mugabo ngo yigeze kuvuga ati: "Niba abaturage bahonyowe n'abategetsi babo, ni inshingano y'igisirikare guha abaturage ubwisanzure bwabo." Mu myaka 15 rero uyu mugabo, ndavuga Mamadi Doumbouya, amaze mu gisirikare, yakoze ubutumwa butandukanye bwo muri Afghanistan, muri Cote d'Ivoire, muri Djibouti baramuzi, muri Centrafrique yarwanyeyo, ndetse we yigeze no gucunga umutekano wa hafi mu gihugu cya Israel, muri Chypre, mu Bwongereza, ndetse we no muri Guinea mu gihugu cyavukamo n'ubundi. Bivuga ko rero uyu mugabo yasoje neza cyane amahugurwa yihariye mu gucunga umutekano wa hafi mu ishuri ry'umutekano mpuzamahanga ryo muri Israel, ndetse we no mu mahugurwa ya gisirikare y'intyoza cyangwa se indobanure yakoreye muri Senegal, rwose aza ari imbere cyane. Muri Gabo baramuzi hakoreye ibitendo, ndetse we no mu gihugu cy'Ubufaransa, igihugu yabereye umusirikare kugeza muri 2018. Uyu mugabo rero nyuma yo kumara imyaka myinshi akorera mu mutwe w'ingabo z'Ubufaransa zigabwa mu mahanga, Mamadi Doumbouya yasabwe na Bwana Alpha Condé kugaruka muri Guinea, hari muri 2018, ngo ategeke n'ubundi umutwe wihariye w'igisirikare uzwi nka Groupement des Forces Spéciales, GFS. Uyu mutwe rero ukaba wari uherutse gushyirwaho n'ubundi. Icyo gihe rero yari afite icyicaro mu mujyi wa Forecariah, aha rero ni mu burengerazuba bwa Guinea, akora mu rwego rw'Ubufaransa rw'ubugenzuzi bw'igihugu, Direction de la Surveillance du Territoire cyangwa se DST, n'iperereza yarikozemo. N'uwo General Mamadi Doumbouya. Ariko se kandi reka tugere ku gice kindi cy'ingenzi: niki cyihishe mu mubano wa Mamadi Doumbouya ndetse yo na Perezida Kagame w'u Rwanda? Reka duhere aha. Guinea Conakry urebye nacyo ni igihugu gisa n'igishaka gufatanya n'u Rwanda mu buryo bugaragara rwose. Guinea Conakry kikaba igihugu gifite ibirombe byinshi cyane by'amabuye y'agaciro, hari ibirombe bya bauxite yewe n'iby'ubutare kurusha ibindi bihugu. Iki gihugu rero nakubwira ko gicukura zahabu nyinshi cyane yewe na diyama. Ni igihugu kandi gifite amahirwe yo kuba cyaba kimwe mu bikize cyane muri Afurika, nk'uko bivugwa n'ibiro by'Abanyamerika bigenzura imiterere y'ubutaka, bigaragaza ko ari igihugu gifite ubutunzi bwinshi cyane rwose bwo munsi y'ubutaka, bwiganjemo amabuye y'agaciro. Ariko kandi iki ni igihugu gikenye cyane kandi cyamunzwe na ruswa yo ku rwego rwo hejuru. Alpha Conde wagitegetse kuva muri 2010 yahiritswe amaze gutsindira manda ya gatatu atari yemerewe mbere, yakuweho na Colonel Mamadi Doumbouya muri 2021, ubu akaba ari niwe utegetse iki gihugu mu kiswe inzibacyuho. Abasesenguzi rero bakavuga ko uyu Mamadi Doumbouya wahise atumira Perezida Kagame ngo azamusure n'ubundi nyuma gato y'uko ahiritse ubutegetsi, none nawe akaba yaruriye indege akaza i Nyarugenge akeneye kubaka byibuze ubushuti mu gihe harimo n'ubundi kwiga uko bizagenda ku mpera y'inzibacyuho arimo izageza mu Kuboza k'uyu mwaka wa 2024. Mbere y'uko rero ahaguruka aza mu Rwanda, ibiro bye byari byanditse ko aje mu Rwanda mu rugendo rw'akazi n'ubushuti hagati ya Guinea ndetse n'igihugu cy'u Rwanda. Ubwo rero Perezida Kagame yasuraga Guinea, ibiro bya Perezida wa Guinea byavuze ko n'ubundi mu ruzinduko rwa Kagame i Conakry ibihugu byombi bigomba kumvikana ku bufatanye mu bintu bitandukanye birimo ubukungu, umutekano, ubuhinzi, amabuye y'agaciro ndetse we n'umuco. Abategetsi b'ibihugu akenshi bagiye basubiramo ko amahitamo yo kubana neza n'igihugu iki cyangwa kiriya babikora mu nyungu rusange z'abaturage. Abasesenguzi bo bibaza niba umubano runaka w'igihugu iki cyangwa kiriya utaba ari mu nyungu z'abategetsi ubwabo ndetse n'ubutegetsi bwabo kurusha mu nyungu za rubanda. Igihe hamwe n'umusaruro kuri rubanda nibyo byonyine bigeraho bikagaragaza ukuri. Reka nsoreza aho ngaho, ubundi mbashimire mwe mwese mukunda ibiganiro byacu. Twitwa Karabo TV, Jackson Semahoro niko nitwa. Ibihe byiza nibyo mbifuriza.